Basiki Comedy. Sasa nta kibazo, tuzabona n'ejo. Yewe. Uraho? Amakuru se? Ni meza. None se mbese urinde ko natari nakumenya? Ntabwo wamenya. Ewe. Wowe kutareba ko ufite ubumuga. Wese uri kubona unzi? Ntabwo nkuzi, nanjye nkubonye icyo, ariko maze nageze kukubona. Nanjye nari niturukiye nepfo ndi kwigendera. Nawe urabibona nyine, ni ukugenda nyine ndondagura ahubwo. Gusa ntabwo usitara ngo ugwara cyangwa wahura n'ikibazo. Nani irandinda ngenda ndebesha. Uri ukwiye Umutima. kujyana n'umuntu akajya agufata akaboko mukagenda. Mu gihe se nawe uhari, dore nawe mba nijyanye, nta muntu tuba turi kumwe ngo. Nta kintu ndiyo mba ngufashije, nta kintu ndiho. Nta kibazo. Komeza ugende. Nkomeze nigendere. Nyaruka. Nawe komeza ugende. Oh, no. Yewe sha, amakuru? Amakuru ni meza. Uri gutembera se hano muri zino karitsiye? Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, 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 blood of Jesus, blood of Jesus. Nari ndi gutembera muri karitsiye. Ariko rero nta nubwo nakumenya. Wamenya gute se kandi uzi kubona ufite ubumuga? Mwayi. Yewe we, witwa nde? Ahubwo uri kwerekera. Nanjye ndakubaza nawe ugahita umbaza witwa nde, wumve ko nakumenya. Yewe. Eh, Ntabwo wamenya. Ntabwo nakumenya kubera ko utaranyibye, ariko unyibye nakumenya. Kadesi uramuzi? Kade wa hano hepfo? Hano hamwe njya numva bari manza hari urusengero hajya hepfo yaho. Aho ngaho. Njya mangira ngumva bari kuririmba nkatekereza ko ari urusengero. Naho ngaho. Ese kuri kugenda wenyine? Nese nari kuri kugenda ngendane nande? N'undi muntu wenda ari kukuyobora. Nese uri kubona utari kugenda ntabwo uri umuntu? Nese nawe kuri umuntu, nawe uri kugenda ahubwo wanyobora. Ahubwo hano ni hehe? Kandi tugiye kubisikana. Ngira hano ngeze nyine ndakubwira. Ugiye kugera kuri rwa rusengero. Ngiye kugera iwanyu. Se uragerayo maze ucyara. Ndagerayo sawa, nta kibazo, ko nyaruka nawe. Oh, no. Hari nyine dusubire umugoroba. Oh, shit! Oh, shit! Cyangwa yewe komere se bite? Yewe. Amakuru se? None se bite? Uburwayi bwawe se bimeze bite? Bimeze gutya, nanjye ntawarubara. Wavutse se burya bije vuba, wagiye kureba biragufashe gute? Wenda uri kubona ariko napfuye, none se uri kubona. Oya, ngenda ntabwo ndeba. Mwiteze kutareba kandi utareba. Menya ko nareba, none se waba utareba ukaba utabizi? Ngo wararenganye ukuntu uri agasore keza. Dore keza tutabizi, ariko n'ubundi nawe numva ubwo se abasore baba bameze iki? Njyewe nta n'ibyo nzi. Uzi iminwa ufite, ni uko utari wayireba, ariko uzajya ukayireba da, Imana igakora ibitangaza. Ariko sha, waragowe ni ukuri. Nimufashije nde none se? Nta babyeyi ugira? Ndabagira, none se naba navutse ku biti? Ntibakujyana se mu Kinyarwanda? Mu Kinyarwanda byaranze, bashaka no kujyana mu Cyongereza, nabyo biranga, mu Gifaransa ngo byasabye abantu ngo biza bya wenda byakundira ko byamera neza, ngo ukeka ngo bajyanye mu Buhindi cyangwa ngo mu Barabu. Barabona hari n'icyo byatanga ahantu hose, reka yenda nko mu Budage, ugenda uri mu Kidage gusa. Ariko mucyo wahisemo ni byiza, icyo kwibera gutyo yewe we. No kubona uri n'agasore k'akayobe. None se Kakayobe, uretse, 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 uretse guka kandi utareba. Hari igihe nawe njya mvangirwa bitewe n'uko Birashoboka ko amaso yawe yaba ari night vision, ukaba ureba nyine biteruye neza. Ahubwo kano gasore kuko ndi kumva ari keza. Oya, keza se urakaguze, ariko Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Nako ndi kumva yaba ari keza. Ni keza noneho ko nakambara ibintu bibi, ariko gutyo wahisemo ni byiza. Ntabwo amaso yawe yagutera ibibazo ngo ibiki n'ibiki, ngo urabona ikirindazi wumva uragishaka, ukavuga ngo amaso ararya igikaburara. Ikindi yaruse ni iki? Ariko se ko ndi kubana ikintu ufite? Nta kintu nzi cyane uko kose, urambabaje uburyo uri umusore rwose we. Ariko none se Kometi. Ese wowe Jesus! Njye ndi gutaha da, ndi kujya mu rugo, nahimbe ku gasateri. Ariko uri gasongo yamaye, uzi ko wajya ndi kurira igiti? Gasongo yeye se? Ni mu mbari na Agoragowe, ariko nta kundi, ubwo ubyogoshe uko byubakitse, zasubira igihe tuzahura. Nta kibazo. Njyewe naho ubundi njyewe nta nubwo ndeba. Nanjye ndi kubona ko utari Yewe. Subire. Utareba kandi wambye ngo uri mu Naho ubundi ni uko nyine nari sitaye, naho ubundi Nitwa Trump nk'ibisanzwe. Wababwiye? Ngiye kubabwira. Nanjye nitwaga Basiki. Rero niba bakunze iyi video, kora subscribe, kandi kukazogera, like, share, comment. 5 kuri 5. Gabasiki Comedy.